Kwejesha amaso yanjye kugira ngo ibitangaza byawe wandikishije. Nongeye kubaramutsa muri gitondo cy'umusomyi wa Bibiliya abadukurikiye hano kuri Kurikira TV. Imana ishimwe yuko yongeye kutugeza kuri iyi saa tugihumeka. Tuzajya duhora dushima Imana kubera yuko hari aho yatakunze kandi si ku bushake bwacu, natwe kugera kuri iyi saa si ku bushake bwacu, ahubwo ni Imana ikidutije ubuntu bwayo igakomeza ikaturinda. Cyane cyane tugomba buri gihe kujya tubona niba ibyo tutaratunganya kugira ngo tubitunganye, hari igihe Imana ikomeza kuturinda kugira ngo nibura tubitunganye. Hari ibyo zavuga ngo Yesu atinze kugaruka, ariko Yesu ntabwo atinze kugaruka, ahubwo atinze abari gutegereza kugira ngo re niba nibura hari indi ntungane yakwiyongeraho, naho ngo abantu bose baramutse bakijijwe bakababera ku isi yahita hera akagaruka. Ariko ntago bizahora, ntago azahora yihanganye, hari igihe bizagira iherezo kwa kwihangana agashoherezo akaza abakira bamukiranuke bakabo ngabo. Rero kuba tukiriho no kugira ngo dukomeze kugerageza gutunganya ibitaratungana. Umusomyi w'uyu munsi turasoma mu gitabo cya kabiri cya Samweli igice ni cya 22, turi buhere ku murongo wa 35, tugeze ku murongo wa 51. Reka dusome umutwe w'amagambo uravuga ngo indirimbo ya Dawidi, hanyuma dusome guhera ku murongo wa 35 uravuga ngo yigisha amaboko yanjye kurasana, bituma amaboko yanjye afora umuheto w'icyuma, kandi wampaye ingabo inkingira niyo gakiza kawe. Ubugwaneza bwawe bwampinduye ukomeye, intambwe zanjye wazaguriye inzira, ibirenge byanjye ntibyanyerera. Nirukanye abisha banjye ndabarimbura, sinagaruka kugeza aho barimbukiye. Narabarimbuye ndabamenagura babura uko babyuka, ni koko baguye munsi y'ibirenge byanjye. Wankenyeje imbaraga zo kurwana, abampagurukiye bakantera warabancogoreje. Watumye abisha banjye bampa ibitugu kugira ngo ndimbure abanyanga, barakebagujabura ubakiza, batumbiriye Uwiteka ntiyabarura. Maze mbasya nk'umukungugu, mbaribata nk'ibyondo byo mu nzira, ndabatatanya. Kandi wankijije imirwano y'abantu banjye, wandindirije kuzaba umutware w'amahanga, ishyanga ntigeze kumenya rizankorera. Abanyamahanga bazanyoboka nibamara kumva inkuru yanjye, bazanyumvira. Abanyamahanga bazacogora, bazava mu bihome byabo bahinda imishyitsi. Uwiteka ahoraho, igitare cyanjye gihimbazwe, Imana y'igitare cy'agakiza kanjye ishirwe hejuru. Niyo Mana imporera ikangomerera amahanga nkayatwika, niyo Mana imporera ikangomororera amahanga nkayatwika, ikankura mu babisha banjye, ni koko unshyira hejuru y'amagurukiye, unkiza umunyarugomo. Nicyo kizatuma ngushimira mu mahanga, Uwiteka, ndirimba ishimwe ry'izina ryawe. Uwo yimitse amuha agakiza gakomeye, agirira imbabazi uwo yimikishije amavuta, ni we Dawidi n'urubyaro rwe iteka ryose. Igice twasomye cy'umusomyi cy'igitondo naho kirangiriye.
Reka rero turebe umusomyi icyo utubwiraho. Mu musomyi w'uyu munsi ikibazo baduhaye turi bwibaze ni ikibazo cya mbere n'icya gatatu. Ikibazo cya mbere kigira kiti ikibazo cya mbere kivuga ngo ibyo nsomye birambwira ibyande kandi biranyigisha iki. Hanyuma icya gatatu cyo kirabaza ngo mbese mu byo nsomye harimo urugero rwiza nakurikiza, harimo urugero rubi nakwirinda. Muri amagambo wumvise wowe uri gukurikira uyu musomyi w'igitondo, ibyo dusomye hari amagambo meza wakurikiza cyangwa harimo amabi wakwirinda? Reka turebe mu magambo musomyi wavuzeho kuri ibi twasomye. Naho hari icyo uvugaho kubera yuko hari igihe udufasha kurushaho gusobanukirwa amagambo tuba dusomye cyangwa kugira amagambo y'ingenzi tuzirikana. Ijambo bagaragaje ravuga ngo wankenyeje imbaraga zo kurwana. Dawidi Imana yamubereye umutoza bituma akoresha intwaro neza. Yamwambitse imbaraga zitumanesha abanzi bamugose. Imana iri muri we yamukijije intambara z'imbere mu gihugu maze imuha amasezerano. Hari ibintu by'ingenzi byagiye biranga abantu bakoranye n'Imana ari indahemuka. Kumenywa n'Imana kuva kera, gutoranywa, guhamagarwa, kwigishwa nayo no kumenyerezwa umurimo, kwezwa, gushyirwaho no guhabwa ikuzo, gutwara intwaro zose z'Imana no kuzirwanisha uko bikwiriye, nibyo biduhesha intsinzi muri uwo murimo iduhaye. Tukabisanga mu Efeso icyo cya gatandatu duhereye ku murongo wa 10 kugera kwa 18. Undi murongo ugaragara cyane ni uyu uvuga ngo niwe Dawidi n'urubyaro rw'iteka ryose. Dawidi aributse Imana ku byo yavuze ko azamukomokaho. Yabivuze niyo izasohora, ashima iminsi yose yo kubaho gusenga. Iri ni isengesho baduhaye tugiye gusenga. Nawe isengesho urisenge. Kadusenge. Mana yanjye, ujye ushyira imbere yanjye ibyo wankoreye byose kugira ngo kugushima bihore mu kanwa kanjye, bintere kumenya ko ahazaza hanjye n'umuryango wanjye hari mu biganza byawe. Amen. Turasoza turirimba indirimbo 169 mu gitabo cyo gushimisha. Kuri wowe guhaniye
Tugeze kugupfa.